twagiye muri murera ariko bwa pere ubutumwa kazungu yabutanze ndongera mbibutse ngo sinshaka kumva ngo twavuyemo kigabo kigabo sibyo bibyandikwa he yuvuyemo buvuyemo nyine iyo bavuze ngo bagiye mu matsinda naba niyo mpamvu uyu munsi KCC yagiye mu matsinda ya Champions League na Confederation niyo mpamvu Vipers yagiye mu matsinda ikuyemo Mazembe wayo 0-0 Kampala 0-0 Lubumbashi bajya kuri penalty KCC na Vipers jugunya tipe Mazembe ari ya imbere y'abafana bayo yikuramo abafana buzuye kamarondo yuzuye niyo mpamvu ubusa kubusa ni result nziza kuko kuko tuyitambi ariko ukiza nta muntu ufite amahirwe mwese 0-0 mu Misiri aperejya muri penalty kimwe kimwe bibiri bibiri bitatu bitatu aperejya mu matsinda wambwira gute ngo ibyo biragoye nudatsinda ukanganye uracyafite amahirwe yo kujya mu matsinda hiti wakomeza ubwo ndiyo nayo mvuze ngo ntisija ko dusubira muri bya Berikani ngo habuzeho gatoya saa 11 wa Beringo yari yagerageje kanyuza arogeze no match kuri radio di saa 11 yambwiye ko ngo ari kwiga materime mashya menshi cyane y'icarabu kuko nagagishiramo igitego twahise tuvuga ngo niyo bakishyura turajya mu matsinda ibyo byo nashaka ko match yarabaye 0-0 ari ahantu yari yabaye 0-0 kiga niyo bamushaka kugira ngo abantu banga 0-0 ariko ugise inyanga mwese mu mfite amahirwe niyo mpamvu wa Perigi igiye mu Misiri ifite amahirwe nina mama nabwira ngo 2012 igihe cya Papi Fati nabwo yari 0-0 Kigali apere sa kunganya ibitego itsindwa bitatu bibiri ngo yagize amahirwe makeya oya mu mupira w'amaguru ibyo nibibaho icyandikwa ni mu matsinda hari ikindi kintu ntongeyeho niba Super League bavuga ko umwaka utanga bazongera amakipe sibyo icyo gihe se apere tagiye mu matsinda amanota ufite nayo ku buryo bagutekereza kuri Super League twagiye tubari inyuma basore ba EPR tubari inyuma Courage gusa piramide mugende muzi ko muri underdog ya mu kibuga cyane nibyo rwose muze gushyira mu bwenge n'ubushobozi ntimuze guhimbarwa ngo wagire ubashuka ngo mugiye ngo kwataka ngo mugiye kwirekura irabarusha karite irabarusha aya marushanwa kubera ko yageze finali ya Confederation ubwo atari Champions League bisaba gukinira ku mibare iyi match ni imibare ibyo bintu ntago tsiri Froja biyobewe ugendera ku mibare abizi ibyo ni umukuru w'umusaza bagurika nini nani yiragije yarabishoboye namenye ibintu bisaba kuza ku mibare Froja anta abakinyi b'abarundi umwe ku wundi haraho bahure n'abakameruni bambe umwe ntibibuze se biganiro ibyo uyu munsi tuzabigarukaho ku munsi w'ejo match iraba saa 11 murayikurikira hano icya kabiri Rayon Sports nayo ifite urugamba ku munsi w'ejo Yusefu mwaramubonye ko yakoze imyitozo Mugadam Id Abakar Mugadam ubwanwa yabushyizemo tentire mwarabibonye n'umusatsi ngo ariteguye cyane nawe ku munsi w'ejo ameze neza Adolphe wakoze save yagaruye Rayon Sports mu mukino ubanza yaragarutse ari kuri imyitozo amakuru namenye aba bakinyi bose ngo bameze neza ntago bagaruwe ntago bagaruwe bya bindi byinshinge cyangwa se ngo kubagarura huti huti sibyo Rayon Sports ikintu gisigaye ni akazi ko mu kibuga ku munsi w'ejo ubu ndategeza ko bagakwiye kuba banarangije imyitozo hari barakora saa 9 kuri Kigali Pele nta myitozo iri mu gitondo ni saa 9 noneho ikipe yari hirari gakina itangazamakuru igakora saa 12 irakora saa 9 amakuru yandi meza nuko abakinnyi bose bari mu mwiherero Oasis bakinnyi bose yatavuyemo numwe na Haji hatavuyemo numwe na Haji ariko Haji amahirwe menshi nuko Haji ashaka kujya muri tribune ku munsi w'ejo ntagihindutse kuri Rayon Sports rero amakuru ahari nuko umwuka ari mwiza muri rusange kereka tuno tuntu twari twabaye two hanze cyokora ntago twagira ingaruka mu kibuga kubera ko abakinnyi bose barahari Kazungu yarabikomojeho Adolphe niwe uzakina ariko se ubwo Adolphe niwe uzakina yarakize ameze neza hanyuma defense ni yayindi badufashe kuri YouTube channel no kuri TV 10 bashyiraho probable line up ishoboka dushingiye ku myitozo yakozwe Mediane ni yayindi akunda ubushize byari bimeze ari ebyiri hagati imwe muri zo ariyo Kazungu yampaye Imana dufashe nanjye nabonaga umuntu yohereje ntazongere gufata image imeze gutya rwose kandi aya mashusho ya Imana ndabona ariko witwa Mugadam Abakar Ed Mugadam ndamukeneye ejo Mugadam azasimbura
iyi ni ishoboka ya mbere kazo yitubwire ubwini ya kazungu nyefti yanjye yego umuzamu ko atagaragara neza na Adolf ariko na Adolf yego nuko hariho titre iyi title yego amahirwe menshi numvise iki iki ariko ya yaba Adolf Hakizimana mwizamu nuko nuko mbona majari we akabari mu muso Rashid ari buryo oya hari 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 abari yumvikana n'akino ntacyo ariko indi myanya ndabona ari sawa ubwo bashyiremo ya kabiri oya reka ingi tubaze tuyivugure zo twabanze tuvuge kuri iyi ngishya Adolf mwizamu mitima na rwatubyaye muri axe Seromogo iburyo nyuma yose ntakino intwaye naganije mu muso namenye umyitozo ava mu myitozo nuko ganijuru ari hasi cyane ariko kubera ko wenda umutoza azadefanda ashyira amagano kandi akene kwataka oya umutoza Rayon Sports asabwa duro ntabwo asabwe batandukanye na 0-0 erigio duro umutoza Rayon Sports asabwa umutoza Rayon Sports asabwa igitego umutoza Rayon Sports asabwa duro ya kimwe kimwe wasiri urumva yitima afite mahirwe abiri azakina kwa niyo mpamvu prefera duro Rayon Sports irasabwa kwataka 40-60 ka defanda iriya kipe ni bomba homboka iriya kipe ni izaza ishaka gutsinda kuko iriya kipe ni sabwa duro iriya kipe zirekura cyane ari kumwe yitima bishuri igitego arabonye ko bakinye kiraba kigutese ku minota 80 na bakagidefanda nubwo ngo ugiha amahoro Rayon Sports ni kimwe nuko wataka niba kwishyura nta kibazo ariko mbere ya byose ubanze wataka ko nubwo ngo defanda ikipe ira kwihorera igice cya mbere murangiye 0-0 igice cya kabiri umukine ariko bashobora gutsinda igitego haburi minota 10 ugasigara wifuza kwataka bitagishoboka iyi rinye y'inyuma ngiye nta kintu ntwaye kuri ganijuru umutoza aze kureba ubwo ni ubizi kuko mu myitozo amakuru nyamvana mu myitozo nuko ganijuru ari hasi cyane biranajyana ikanajyana n'aya match yakinnye ubushize iri akipe ni wikiniraho cyane hako bashyizemo bugingo barabizi ko atazi gukina baro zo mu mugongo kuba ariko arisha gusatira niyo navugaga giye kubwangira yakinisha bugingo rero ikeneye gusatira kuburyo numara gutsinda ibitego bitatu wera ni gutangira kudefanda itima uzima mu ngewe ahantu ndi ariko ikipe nuyi hamahirwe ko ngo 0-0 nakomeza nta kibazo ugatuma hari icyizere gura wati nta kibazo uzi position yange ukomeza nyenyine buhoro buhoro usangi hagaze se aha ni hagaze twarebye match twarayirebe n'amaso abiri Rayon Sports ifite abakinnyi bakora difference bake cyane par rapport y'iri ekipe ndaguha impamvu rinye imbere ya Rayon Sports sibyo umuntu bita ugera nta wundi muntu akora difference e contre umudefenseri e contre abadefenseri babiri umuntu bita ese narasanzwe cyane ni baro zo mu kirere na pressing no kudefanda uyu muntu bita bare ku kirenge arasanzwe nta dribble agira ni mwiza ku kirenge arakenaze gukina n'abandi ariko ntabwo yakwerimena iri akipe nuza muri Mediane Rayon Sports umuntu wakora difference ninde sha gukora difference uteza ikibazo tegera mikoro ni izina bita Ruvumbo ni kimenyemenye Ruvumbo yavuye muri Rayon Sports itigwa abandi bose bazi gukina nka ekipe ikipe iri kumwe ariko nta n'umwe wakora difference usibye Ruvumbo Ruvumbo yatanga assist Ruvumbo yatsinda nuza muri linya ya defenseur ya Rayon Sports twabonye rwatubye Abdul Atera squata ishurungi zigira nko kuresha to twabonye ganije rubakinye baroze mu mugongo nkenye ariko none ufata iri ekipe iri ekipe ifite numero 10 bita bibamwita ngo ni mufupi sana mufupi itwa ngo ni Bin Laden ndumva ari Laden ibintu nk'ibyo ngibyo bafite nimero 7 menere wabo manu yakinnye muri match yakinnye banako mu na kaginiria iyo muri Kenya Kakamega yatanzemo assist ebyiri nubwo umutoza avuze ngo nesha atatsinda igitego yatanzemo assist ebyiri bafite igitipe cy'ikigo cyizi gukina bafite nimero 12 wabo mwataka w'umupivo watsinze n'igitego umuhanga cyane uzi gukina Mediane barakina Rayon Sports ntago ijye gukina n'umuntu irusha abakinnyi baweza cyane nubwo ngo muyane magambo Rayon Sports itsinda kubera ko bakina nka ekipe birasaba iki barasabwa kudefanda ku bubi n'ubwiza 40 yonyine ukabwira Ruvumbo nari nyembe ukabwira ngo nti muri bane mwirwaneho natwe uko tungana hano inyuma batandatu turasabwa kuza gukina tutarenga uriya murongo muenderere kidogo kubera iyi mpamvu iyi kipe muri diskuru mutoza abaha nabo ubwabo mu mitima yabo barabizi neza ko bamaze kuvamo kugera kuri umunota y'ikipe yamaze kuvamo kugera kuri umunota Rayon Sports ari qualify match itaratangira kugera ku munota wa mbere match itangiye Rayon Sports ifite tiki kugera ku munota wa kabiri wa gatatu wa kane kuwa 45 Rayon Sports itarinjizwa Rayon Sports yikarifiye iri mu matsinda kuza ukagera kuwa 70 bikiri 0-0 Rayon Sports yikarifiye muenderere gato ya Rayon Sports ikinjizwa igitego
ikinjizwa igitego ukirekura ngo ugiye kugira ngo ugiye gufungura bira bitangiye kuba ibindi bindi ikipe rero irasabwa gufungura yo nitegeko ko igomba kuvuga ngo homba homboka turye bitatu turye bine twe tugomba gufunga kazungu position yawe ni iyi uburyo umutoza gakwiye gukora approach kuri iyi match mutoza wariyo cyane cyane kuko ni ikipe tureba Man City kugira ngo twari bikombe ntige defend turabizi neza ni nayo mpamvu Trent Alexander Arnold nabane ntavuga nabakini beza twese twemera ntago azi ku defend ariko ni Pep nyine ni Pep nta kibazo ndabwiye ikipe mu maraso ye abatoza babiri bose barataka kandi twemera ko bakomeye ku isi ntabwo umuntu akavuga ngo Diego Simeone ni umutoza mwiza kubera ku defend aratsindwa uyu munsi rero sport nk'ikipe ikomeye ejo zabikini imbere y'abafana bayo stade yuzuye komeruka mukanya bambwira ngo harasiga amatike magana magana stade irarara yuzuye uyu munsi byari magana gusa asigaye ntabwo ari amatike igihumbi Rayon Sport iri imbere y'abafana bayo buzuye Rayon Sport ikina n'ikipe yabonye irakipe yatweretse ko ni nziza igitangira igice cya mbere ni nziza itangira igice cya kabiri ahandi ikipe iragenda igasubira hasi Rayon Sport irasaba kwataka niyo mpamvu navuze ngo si iki gutekereza ibyo kudefana kudefana n'ibyari nako kunganya n'ibyari kunganya n'igihe uvuga ati nakubise amapoto ikipe na yatatse biranga nisanze nganyije ariko iriya kipe ko twayibonye ishatse igitego mu gihe waregeje mu gakeya yakibona niyo mpamvu nashyigikiye ngo 0-0 rero yakomeze iyo ushaka 0-0 ese muri ku Rwanda rukurwamo na Libya 2018 muri cyane tubura kalifikasiyo ya kimwe cya kane tuza aragera defana ngo urwane ubona 0-0 ngo rurakomeza yari ikipe ya Antoine Hey igitego cy'umuntu n'ubwo iriya kipe wibeshika kubona ahubwo bwo ku defana uyihaye imbaraga kandi idafite abo bakiri babo mbarwa babarega ku ntoki kubafata birashoboka ugakina nayo ariko mbere ya byose ni Rayon Sport gukina abakinnyi basatira bashaka igitego niyo mpamvu yo kubwange nshaka bugingo na Serumogo bagerayo ogera arimo kwirukankana na Serumogo bare niba ari 11 cyangwa se mugadamu n'urugero ni babane n'ubundi batanga akazi cyane cyangwa se mana ubundi tumukuriyemo iki ko mashi banza ari yakinye neza ariko yakinye mu buryo bwo kudefana nyine iyi ni imwe yo mu myitozo ni uburyo bumwe yo mu myitozo njyewe mana iyi ni uburyo bumwe iyi ni imwe muzivugwa ariko njye nshingiye ku myitozo iri gukora ni umutoza mwibuke ko aramukunda cyane muri babandi 11 munibuke ngo mu byo tuvuga ngo ganisha urubara baramurembeje yari wenyine ese wakongerwa kina kuriya ushaka gukomeza biri umutoza abikoze kubera ko ikipe atayize akeneye kuyigaza siko wasiri akeneye kumenya ikipe gukina kuko no muri interview n'umvise kuko umutoza wa Rayon Sport ntakinisha abade mediateri bane najya bakoresha yaravuze ati kanyinishe bane mbanze nyige noneho returu sinzongera gukora biriya nzakina ukora yisanzwe ikina ukwiki isanzwe ikina n'ikindi kane gatatu gatatu kubera ko izasatira cyane ishaka ibitego umutoza arabizi ko yibeshye kuba ngo ikipe urayiha amahirwe yo kudefanda iriya kipe ya gutsinda yari ugize amahirwe ko uri imbere y'abafana bawe uradefanda uri mu rugo Rayon Sport ejo ni insatira cyane hari ahantu hamwe ndi kujyana na Kazungu hitima hari ahantu hamwe ndi kujyana na Kazungu Rayon Sport iyi sezo ijya gutangira hari ikibazo gikomeye cyane yari ifite balance y'ikipe yabo mu gihe bari gukina system ya kane gatatu gatatu yaburiraga he rero bari bafite umuntu witwa Majariwa udafite nimero witi ukoresha imbaraga nkize kugira ngo bakore bakore n'umwanya waho ruvumba atari marakora ikipe Rayon Sport yisangaga niba igiye gukoresha umuntu witwa Majariwa ari kumwe n'umuntu witwa Manu na ruvumba Majariwa yisangaga ari we nyine agiye gukoresha imbaraga z'ijana na 80% kubera yuko haraho bigera Manu imbaraga ze zigasa n'izigabanutse imbere yabo gato hari ruvumbo ariko match ariko byibuze ubu umutekano Rayon Sport ifite arawufite uhagije umuntu witwa Kalisa Rashid aragumya kuba mwiza arakora akazi cyane ubwiza bwe erega ngiye cyo ngira ngo buraza kurayizinga baraza mu kibuga gato cy'ikipe ya ngira ngo muze kuvuga ya Rayon Sport ko muri kwibagirwa uburyo iriya kipe yabonye kwataka nta muntu byanze ariko ko muri kwibagirwa uko iriya kipe yabonye okazi akuribuka ko Rayon Sport yari ifite umuwinga umwe mu kibuga wowe muwinga ariko iri tutojera wewe ziko atari kwa mbere umutoza Rayon Sport kirisha mbere y'ateri batatu ariko se n'iyo akabwira ngiye ukuntu ariko icyo gihe bakoresha rwose bagafata abantu babiri uko mbyumva baduha ikipe ya kabiri bashyiramo Proba Brian na ya kabiri uko mbyumva iyo mugumere yabaye ya mbere n'ubundi Zerifani ntimuze kugira ngo araza kwemvanta uburyo bushya bw'imikinire bwe
Zerifane so umutoza twabonye ukina football iri finyore iryoheye amaso cyangwa se iri spectacle. Umutoza ukina rezi. Zerifane nge sinari ndi mu Rwanda akina na APR itsinda bitatu kubusa. Ariko APR ngo aramudomini. Possession baramurushije. Ariko ayitsinda kandi ayitsinda bitego byinshi. Cyane itsinda bitatu. Ko n'ubusanzwe tuzi imikinire y'uyu mutoza tutari buze kumubwira ngo nubundi ngo araza kuremamo ngo Rashidi ngo Jera ngo Manu ibintu ngo bya possession ngo byo kwima ikipe umupira ko ibyo binatari buze kubirima kakanya ubundi Zerifani yaje kwikinira football ye aho nange nagarukira anta gatoya iyo idefanda nibyo ariko atari byo kubyahanya byo kujya kuzibira cyane cyane kiba kayitegereza ku defanda mwana ngo kwitegereza haje kubwa wenda ngo araza kwisanga ngo ikubitire pressing hariya ayitegereze nigera mu kibuga kiwenda abari batangira kuyipresa nabo ni imipira noneho abi yatanze consigne kuri baho jera nubundi koje tayataka biruke kwataka kandi ubusanga tataka irakipira kinika akina gute subundi dore kuri dore ni probable ya kabiri probable ya kabiri kazu akina niyo mu myitozo akina jairid akina ubwo ni yayindi nubwo yabanjemo kuri match Zerifani akinikije kiri direct no kuvuga ngo umupira yawo ufasha ujya kubona ukabona bo bagendera imwe baratatse nyine cyane cyane anyuze mu mpande inayira shoboka kwa Ojera umve turumva umuntu ukora counter attack zare n'umuntu ukora attack rapide ariyo ni Ojera ha wundi muntu n'umuntu umwe wenyine n'irima imwe yenyine icyaka biro rukomoje Rayon Sports ntago biba attack plus ngo uvuge ngo bakina pass ngo kugere mu izamu ntibibaho ngo waragutegereza arakureka mu kibuga cyawo ntagusangaye ngwino nugera mu kibuga cye akayifata nawe impinduka hano ni Charles Bare kuri manu wenyine kuri manu honyine ariko ariko bya binyereka ko ari kudefanda ushaka gutsinda ibitego byinshi ku bwanje ni Bare usatira kurusha mvuye kure w'umukinnyi wo hagati wiyongera ku bandi bo hagati bivuze ngo urashaka bisi niyo tandukane oya ntagari bisi kazo kuri mvuye kure na Charles Bare bisi uvuze bisi bisi umuntu aba yumva ko ari za systeme za ba konte na ba murinyi abantu buzura hagati bakaba benshi erega basiri buri hari abadefendira hagati kandi ikindi kintu ino kipe iraza gukina isa nkaho ari itari kuri pressure iraza gusa nkariyo yirekura iriya barajya ales ni ikipe kwitura ngo nibyo binjirijwe igitego mu rugo ariko nubundi baravuga bote nubundi match zose nta home nta mu rugo turi hanze hano turi hanze teka twirekure dukina umupira wo gutona gukina yabantu ngo Rayon Sports niyo igomba gutira attention nubwo abone igitego hanze ariko nubwo abone igitego hanze nta gushaka gusa kubusa ibyo kwagura gusa kubusa kubusa uzi nama najya gusa kubusa watsinzwe anta urabona ni rapo uzanye iyi line up ashaka 0 kazun clever iyi line up ayisubize ho line up iyi line up anta yarazanye abaye yari guhitamo ni bari barakoresha mu myitozo ni bari gukoresha mu kibuga hita kuramo esenu ashyire mu ndi mu winga kuri point ya Kajyane yego kuri point ya Kajyande njewe anta kuri ibyo bintu njye navugaga kuberako mvuye kure yamushakaga nk'umukinnyi mu buryo buri tactique ari hanze wakinnye umuntu akaba yarabibonye njye numva kubikora no muri match retour bitaba ari byo resultat ashaka yarayibonye niyo kubonera igitego hanze ubu none kujya atakina yaje yiwe yirekuye atari ukwiye kurijana ku ijana agakinisha umukinnyi wo ku ruhande w'umuwinga fulu iri danje igakinwa nande iriya elema iri danje babayibonye dore impamvu ubwo bafite rero nubuhe wibuke ngo esene ni rushe mugiye murimo kudefanda kereka muri kona makuma kubi depiare kudefanda kandi adefanda ndavuga ku makuma depiare esene aza kudefanda ariko Rayon Sports irimo kwatakwa iyo bageze muri donc Rayon Sports yambuwe baro irimo kwatakwa uyu muntu uri kuri point ntago yagera hano kwa rwatubyaye abatarahagera ese narahagera umuntu bita ruvumbu abari ready aho gukina ese natazi no gukina we ntago Rayon Sports yambuwe baro mu kibuga cya adversaire ese nari kuri point none siri equipe ni kina ni kora attack rapide ese narabageze kwa rwatubyaye kudefanda icyo nimo ndavuga ruvumbu ni rushe mujye mutakaje uwo muvuduko ntawe ufite Ojera ntaza kugufasha urirwanaho we munyewe umuntu bita mvuye kure twabonye agerageza kuza kudefanda ariko anyuze muri mediane umuntu bita Charles Bare niwe ntarabona kina ku ruhande ngo menye ngo ya defanda kanataka cyo nicyo icyarimo gusa ikintu bagomba kwitondera iriya kipiri iri fora hano hatatu ni ku ruhande rw'iburyo ibumoso oya niko abaraho bakina impande zabo ziba ziteye ubwo niyo mpamvu bakeneye umuntu uri buze kuba hafi ya yaba ba fullbacks